Ni kuri wa mbere nibwo mu gishanga cyarwanze kumagerere mu karere ka Gasabo mu murenge wa Gisozi twasanze abanyeshuri basaga 200 b'ikigo cy'ubumenyingiro cya Gacuriro bavuga yuko birukanwe n'ubuyobozi bw'irishuri biturutse kuba batogoshe abandi batambaye amasogisi nk'uko bamwe mu bo twasanze basimbuka imigende y'iki gishanga babidutangarije. Twajano twazindutse twageze ahangaha banga ko twinjira ngo ni amasogisi twambaye. Leo no ngo musatsi ngo nawo ngo nago nakinjira. Amaherezo y'ikibazo no gutaha cyangwa se tukajya mu biyede. Nose turindirimba abazi z'ikigo. Babyanze nyine ubwo turindirimba abazi turimba twinjira. Urumva ni ikibazo gikomeye. Nose ubu nkanjye nazindutse banyeje ngo nje kwiga. Urumva ndayambwa ngo ngo nabasigise nambaye. Kandi banyogosha njye kwigosha ndiyogoshesha amafaranga nishyuyeho make n'ubwo ari make ko narayishyuye. Urumva bangije kwirumva ni urukapu ni ikibazo. Urumva nta kantu nako gaba kamasogisi koko. Katuma utigase. Kuki imisatsi nyine urumva ni ukugabanya twaragabanyije bake batangiye kugenda bagabanya ariko ubundi sinzi kuko urumva abakobwa bafite umusatsi abandi ngo bawukureho urumva ni ibintu bicanganye. Gusa nyine umusatsi wo twemezwa kuwukuraho. Kwawukuraho rwose nta kibazo. Urabona twandi twawukuye. Nkuko nanjye ndabona nta musatsi mfite. Naraye nkuko ni mugoroba. Ariko n'ubundi banze kuninjira. Amasogisi nambaye ishati y'umweru ku munsi wayo ni ikibazo gikomeye kabisa narishyuye niko byagenze nyine badejeje hanze nk'ubu urabona njyewe na socks z'umweru nizo banjishije nambaye socks z'umukara nizo nambaye z'umweru nazo nari mfite nizo banjije yuko nyine banze ko ninjira ngo ni ukudukorera ubuvugizi nyine n'ubuyobozi bw'ikigo bakarakara ukundi kuntu badufasha nyine ariko bimwe tuba twabyubahirije nubwo tutazuzuza neza inshingano ariko bimwe tuba twagerageje yewe niko bisanzwe bemeze bamwe na bamwe hari igihe banga ko twinjira tukaguma nyine hanze gutya. Ubuyobozi bw'irishuri kuri iki kibazo tuvugana na Padiri w'Imana Iri Defonsi yavuze ko isuku muri iki kigo bayibandaho ndetse abihuza n'umujyi wa Kigali. Isuku yo ku mubiri isuku ku mubiri tuyibandaho cyane kuko biri mu ntego zo kwinjira mu ntego z'umujyi wa Kigali mu ingamba z'umujyi wa Kigali ariko uretse n'ibyo ngibyo ubundi se umuntu nyine urijutse wambona ute wambwirwa n'iki umuntu adasukuye kandi bwo mu kubibatoza ikintu cy'isuku nk'uko wabibonye hari n'abasore n'inkumi bitegura gushinga ingo cyangwa ejo bundi icyo kintu rero iyo tukibigishe tuzi neza ko bituma bazaba abaturage nyabo bahagarira u Rwanda twifuza no gutura mu mujyi wa Kigali abaturage bifuzwa n'umujyi wa Kigali. Akomeza agaragaza yuko kuba aba banyeshuri bakomeje kuzenguruka muri iki gishanga ndetse abandi bakajya no gusyaga ngo ibi bari kubikora mu butembere. Mu by'ukuri nyine urumva nk'umwana basezere ko atagomba kuza kwiga uretse kuba yarataye n'abana mu by'ukuri ko muto muri bo muto dufite anafite imyaka 16 muto dufite ni abantu bakuru ari umuntu uzi gutekereza neza akabazi impamvu y'igihano yahawe. Nuko rero buriya akenshi ubwo babipanze gutyo bagamije gutembera nyine ubundi ko dusanzwe tubikora ku ishuri ryacu hano abana burya nukuvuga abanyeshuri arye tuvuga abanyeshuri twanga abana kandi mu by'ukuri wenda twebwe nta no guturira n'abana umuto hano afite imyaka 16 umuto no kuvuga umunyeshuri wiga hano iyo akoze amakosa gatatu no kuvuga si ibyo iminsi itatu cyangwa se yagaragaye mu makosa inshuro nyine eshatu bitewe niko se rineye duhamagara umubyeyi we tukaganira kuko kuri bo rero babonye buriya abenshi buriya bafite amakarine uramutse unahari byasanga amakarine yabo ari viyerije aribwo bakuye mu ikosa uyu munsi bashaka kugira ngo ariko baracyareka turimo turabitegura turimo turabitegura burasa biragira saa kumi n'umwe tutarababwira koko mu by'ukuri nyine hari n'ushobora kuza kwiga ateganya kwa ngo yigira mu gakinjiro cyangwa se ateye kwiga ngo yize kwigira mu mujyi nyine agakora rimwe mu ikosa rimeze gutyo ahubwo ikibazo kugira ngo winjire muri disipurine y'ishuri nk'amashuri yacu bisaba nyine kuba wowe unafite n'ubwenge butuma utekereza icyo ushaka ejo cyangwa ejo bundi muri make rero natekereza ko ejo cyangwa ejo bundi bazabamenya icyo gukora. Ni mu gihe twarinze dukubuka muri iki kigo aba banyeshuri bagikomeje kuzenguruka muri iki gishanga ndetse abandi bakaba bari banarindiriye amafunguro ya saa sita. Remi Ngabo Nziza BTN TV mu karere ka Gasabo. Kuva kera na karindwari twazivuze ibiku twazivuze imyato tuziture impakanizi zambitswe imidende zambikwa imbatore. Impeta y'ishimwe ni ishimwe ritangwa
n'ubuyobozi bukuru bw'igihugu kubera umuntu cyangwa itsinda ry'abantu bakoze mu nyungu z'abandi cyangwa mu nyungu rusange. Mu Rwanda rero dufite impeta z'ishimwe zemejwe mu mwaka wa 2017 n'inama ya minisitiri, ariko hari n'izindi ebyiri zari zisanzwe zitangwa zemejwe 2006. Izo meta rero bitewe n'uko akenshi zinarutanwa, mbere habanza impeta y'agaciro yitwa agaciro cyangwa impeta y'icyubahiro yitwa agaciro. Ni impeta ihabwa abakuru b'ibihugu, abakuru ba za guverinoma n'abakuru b'imiryango mpuzamahanga cyangwa se n'abandi bose bari ku rwego rw'ikirenga. Ikaba ari impeta rero ikozwe muri zahabu gusa, igahabwa abonavuze haruguru. Abakuru b'igihugu bahabwa impeta y'agaciro ni abakuru b'igihugu n'abakuru wenda ba za guverinoma cyangwa se n'abakuru b'imiryango mpuzamahanga bagerageje guteza imbere u Rwanda mu rwego rwo gukorana neza no kuba barakoze ibiri mu nyungu z'igihugu. Wenda tutiteye kuri domaine imwe cyangwa ku cyiciro kimwe cy'ububanyi n'amahanga, ariko imibereho yose y'igihugu bashoboye guteza imbere igihugu. Urumva hari ukuntu ibihugu bishobora gukorana byombi bitanyuze muri izo nzira, ariko ari umukuru w'igihugu, initiative y'umukuru w'igihugu, ntabwo ari initiative y'urwego. Umukuru w'igihugu runaka akagaragaza ko akoranye n'u Rwanda, agakora n'u Rwanda neza, agateza imbere u Rwanda ku buryo u Rwanda rushobora kwiteza imbere mu buzima ubwo ari bwo bwose. Hari nk'urugero, urugero iyo meta tumaze kuyiha umuntu umwe, umuntu wayoboraga ikigo mpuzamahanga cy'ikoranabuhanga uherutse kuyihabwa ITU, wari executive cyangwa CEO. Urumva yagize uruhare cyane mu kumenyekanisha u Rwanda mu rwego rw'ikoranabuhanga no kudufasha mu iterambere ry'ikoranabuhanga mu Rwanda. Niwe muntu wenyine umaze kuyihabwa n'umukuru w'igihugu. Iriya meta y'agaciro itanzwe rimwe gusa, ntabwo ubundi zari zaratanzwe. Kuva kera na kari ntwari twazivuze ibigwi, twazivuze imyato tuzitwara. Turishimye cyane nimba mu Imana, mwarakoze Imana utabongerera umugisha. Mu gihe gishize aba baturage batuye kuri iki kirwa giherereye mu murenge wa Gihundwe bavugaga ko bakoraga ibirometero birenga 10 bajya ku bigo nderabuzima bitandukanye harimo icyashagasha ndetse n'icyamo cyangugu, bigatuma bamwe barembera mu rugo ntibajye kwivuza. Mbere byari bigoranye cyane kuko byasaba kujya kwivuza wagiye kwivuza kuri mo cyangwa ukajya ku nkombo. Ubwo nta muganga muri make twari dufite, wabishobokaga yahitaga ajya henda kuri foromasiyo akabona imiti byihuse, nabwo byamusabye kwambuka akajya he kamende. Urumva nyine mu kumuka bitewe n'uko ntabwo dukunze kubona iki itike ryo kumuka, yaba umurwayi agomba kwishyura kuko ari umuntu uba wikora ku giti cye. Ntabwo ari komite nibura tuvuga ati ni iy'akagari kugira nibura yohereza umuntu mu kwambuka. Urumva rero cyari ikibazo mu byaba ngaba mu kujya gukingiza, haba mu bashaka kujya kubyara, haba n'abarwaye nyirizi n'izindi ndwara zisanzwe, mbega no kujya guca inshuro hakurya muri makeya, niyo mbogamizi twari dufite mwaho ngaho. Nyamara ho BTN TV bakoreye ubuvugizi bavuga ko bazaniye umuganga kuri poste de sante, ubu ngo ntawe ukirembera mu rugo iyo arwaye bahita bajya kumuvuza bidasabye kwambuka amazi nk'uko byahoze. Byaradufashije cyane, nyine dusigaye dutambuka amazi. Umwana yarwara cyangwa umuntu mukuru we yarwara tugahita ko tubona umuganga. Televiziyo ya BTN yadukoreye ubuvugizi, natwe dusigaye tubona umuganga. Turashimira akarere cyangwa abatukoreye ubuvugizi, turabashimira bakoze neza kubera ko natwe dusigaye tubona umuganga tutabanjije kugira imitima kure, ubu tuba twambuse. Umuntu yagera hariya nyine ubwato bukamubangamira, ariko ubu ntibiri kutubangamira. Umuntu yarwara agahita ko abona aho bamuvurira bitagize imbogamizi. Ubu ngubu turishimira muganga pe, kuko abone kurumva iryo horo risa n'iryagabanutse, nkumva uburimbye nawe aribyo byose muganga yabidufashamo akenshi kuko abatanga amakuru nyirizina ku kigo nderabuzima gikuze. None rero icyo nshimira iyi Leta y'Ubumwe ni uko yayitegereje ireba icyo kibazo dufite,
ejo bundi batwoherereza umuganga ubu rwose turi kwivuza nta kibazo ntabwo ndi kwambuka turetse byasabye ko bagomba kumpa transfer niho nakwambuka ariko iyo uburwayi babonye babushoboye baramvura bakampa imiti kandi nkabona ifitiye akamaro cyane ari byiza bampaye imiti cyane turishimye cyane nimpa mu Imana mwarakoze Imana uzabongerera umugisha kuba twaregereje ivuriro bidufasha byinshi cyane kuko bidufasha mu gihe cy'abarwayi hariho umurwayi aba afite ikibazo gikomeye cyane kimutunguye kandi vuba vuba bidufasha kuko tuba dufite muganga wahiriwe ahita hajya uyu muganga bahawaza gatatu mu cyumweru ariko abaturage bakaba bavuga ko iminsi ari mike cyakora ngo ntago bimeze nka mbere icyo basaba karere nuko kakongera iminsi uyu muganga kahahora umuyobozi w'akarere ka Rusizi Dr. Kibiriga Niseti avuga ko iyo bari gutangira bigorana ariko yizeza aba baturage ko iminsi izajya yiyongera n'abaganga bakaboneka azajya haboneka buri munsi kuri gutangira ntabwo watangira uvuge ngo umuganga arajyayo iminsi yose cyane ko nyine dufite ikibazo cy'abaganga hano mu karere kacu ka Rusizi twahisemo ko yajya aboneka byibuze gatatu mu cyumweru kandi ni intangiriro ntekereza ko ari intangiriro nziza tuzajya tugenda twongera iminsi y'uko iminsi igenda yicuma ikirwa cya Gihaya kiri mu murenge wa Gihundwe ahari akagari ukwako kagizwe n'imidugudu ibiri Ubudorozo ndetse na Kinyaga n'ingo 200 zigizwe n'abaturage barenga 1,200 Akimana Ernest BTN TV ku Gihaya mu karere ka Rusizi.